Ikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza niba dusanganywe ndagushimiye cyane kuba duhora turi kumwe nawe gatanu kuri gatanu kandi niba uri mushyashya mu by'ukuri ntugende udakanze aho handitse subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro mbagezaho wibuke ukanda ku kazogera ni kamwe mu bintu bigufasha gutuma uhita ubona video iyo nayishyizeho ikindi wibagirwe guha like iyi video kuko biramfasha cyane gutuma YouTube isuggestinga ama video mba nabagejejeho kuko hari benshi baba bakeneye kumva inama nk'izi ngizi. Uyu munsi turibanda cyane kuri topic ivuga iti niki umukobwa akubonaho ntagusubiza inyuma habe na gato. Waba urambiwe guhora usubizwa inyuma n'umukobwa wakunze. Waba urambiwe guhora ubeshywa cyane mu rukundo ushobora kuba winjira mu rukundo rumwe ukongera ukahinjira mu rundi ariko wahagera ugasanga mu by'ukuri harimo ibintu byinshi byo kukubeshya. Waba urambiwe kuba uri single birumvikana niba umaze kugerageza abakobwa bane batanu mu by'ukuri ukabona nta n'umwe ufitiyeho gahunda nta n'umwe mu by'ukuri ubona yuko afatika ibi nabyo bishobora kuba biri kugutesha umutwe kanukanye. Waba wiyumva ucitse intege guhora wiruka inyuma y'abakobwa ushobora kugukunda mu by'ukuri ukabona yuko agutesheje umwanya. Waba se iyo uri mu mubano n'umukobwa ntumara kabiri kuko ndahabonekamo ibintu bitagenda neza. Niba ubona kimwe muri ibi ngibi bimaze kuvuga ngiye kuguha uburyo budasanzwe urakoresha bugufasha kutongera kwibona uri wenyine. Iyo uri kuganiriza umukobwa ikintu cya mbere abanza kwitaho mu by'ukuri n'ijwi ukoresha mu gihe urimo uramuvugisha. Ese wamwegereye urimo uramuvugisha nk'umuntu mu by'ukuri usa nkaho you know hari ikintu kiri kubura ariko ushaka kugira ngo akikugezeho. Reka mbahe nk'urugero hano rufatika. Muzi iyo nk'umuntu akwegereye asa nkaho ari kugusaba ubufasha ijwi akoresha ashobora kukubwira ati ndagira ngo mumfashe hari ikintu nkeneye kugira ngo ngereho. Urumva iryo jwi nkoresheje mu by'ukuri ni uko hari ikintu mu by'ukuri nkeneye ku buryo buri hejuru cyane kandi ngishaka kuri wowe kugira ngo ukine. Iyo wegereye umukobwa rero mu by'ukuri ukoresha ijwi nk'iri ngiri muri makeya abona yuko muri wowe hari ikintu ubura mu by'ukuri wumva yuko udashobora kubaho utafite. So aha niho rero bahera bona basa nkaho bakwegeje inyuma bitewe n'iryo jwi waba ufite. So kuri ubu ngubu rero koresha ijwi riri deep mu by'ukuri urabona nk'iyo umugabo ari kuvuga ijwi risa nkaho rikomeye cyangwa se riri deep cyane you know ugerageza kuvuga kugira ngo wumvwe apana kuvuga nkaho uri gusaba cyangwa se urimo uraca bugufi kugira ngo akumve akubabarire akwakire. So gerageza mu byuganiriza umukobwa mu by'ukuri ijwi ryawe ribe riri deep kandi rigaragaze yuko mu by'ukuri byumvikanye. Ikintu cya kabiri ahangaha ni ikihe? Irinde kuba wamwishyiramo cyane hakiri kare kuko nuramumenya habe na gatoya, sibyo? Reka mbahe urugero hano rufatika. Ndashaka kugira ngo utekereze mu mutwe wawe uti inshuti yanjye magara tugendana mu by'ukuri ninde. Uwo muntu numushyira mu bitekerezo byawe. Ndashaka kugira ngo utekereze uti ese uyu muntu tukibonana ku munsi wa mbere yahise aba inshuti magara yanjye ako kanya. Igisubizo mwese muraza kwiha ni uko uravuga uti oya, byafashe igihe kugira ngo menyane n'uyu muntu ndebe ko mwizeye ndebe yuko anyizeye ndebe yuko twahinduranya you know ibitekerezo nkabona yuko anshyigikiye cyangwa se nange mushyigikiye ndebe yuko mu by'ukuri ndi safe iruhande rwe. Iyo ukundanye n'umukobwa mu by'ukuri uba ukeneye kugira ngo umufate nk'uko wabanje kwiga kuri uwo muntu kugira ngo ubanze umusobanukirwe. So iyo rero uje mu by'ukuri ugahita umwishyiramo cyane ibi birakuvuna cyane ni wowe mu by'ukuri uba uri guta energy nyinshi cyane kwihutisha uyu mubano cyane. Wakwibaza uti ese uyu mukobwa mu by'ukuri niba ndi kuvunika gutya ni iki kintu mu by'ukuri nawe ari kumpa muri kano kanya? Ese uyu muntu niba ndi kumwirukankaho ubu ngubu ese naba muzi naba nzi aho akomoka naba nzi imico ye naba muziho iki mu by'ukuri cyatuma muri kano kanya numva nsa nkaho ndemerewe kandi mu by'ukuri hari namusobanura.
umukene. Ese uyu mukobwa mu byukuri iyo ari mu rukundo yitwararika gute afata umuntu bari mu rukundo mu buhe buryo? So ibi ni ibintu mu byukuri ukwiye kwirinda kwihutisha iyo wamubonye wamukunze, aho ukabanza ugasura inyuma gato ya ukabanza ukiga kuri ibi bintu byose maje kuvuga kugira ngo ubashe kumusobanukirwa neza, bibe nka ya nshuti yawe magara kugira ngo abe inshuti yawe magara mu byukuri byagufashije. Ntabwo wamubonye ku munsi wa mbere mu gutumugira inshuti. So n'umukobwa rero ubonye ntuzihutire uhita wumva yuko mu by'ukuri ushaka ko ibintu byose bihite bigenda nk'uko wowe uri kumva ubishaka. Ikintu ahangaha cya gatatu kigiye, niba ushaka kugira ngo umukobwa mu by'ukuri akwiyumvemo mu buryo buri hejuru ntanagusubiza inyuma, ni uko ugira intego ugenderaho, sibyo? Gira focus kuri habits zawe. Ushobora kuba ukunda, ushobora kuba ukunda gusoma ibitabo, ushobora kuba ukunda gukora ibintu byinshi bitandukanye. Iyo umukobwa umweretse y'ukuri gufocusinga kuri goals zawe, uri gufocusinga kuri habits zawe, uri gufocusinga kuri passion yawe, ibi byose bimwereka yuko ufite ubuzima mu by'ukuri ugenderaho. Kini kimwe mu bintu yakira cyane umukobwa uwo ari we wese ushaka kugira ngo yinjire mu buzima bwawe. Ikintu hano cya kane ni iki? Ntumwandikire umunsi wose buri munsi. Iki ni ikintu mu by'ukuri nkubwira yuko cyangiza umubano cyane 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 gashoboka, kuko iyo we wigaragaje muri ubu buryo umukobwa mu by'ukuri abona yuko hari ikintu ushaka kugira ngo aze mu buzima bwawe akemure, sibyo? Icyo kintu ushaka kuba wabuze aho hantu mu by'ukuri wumva yuko uri down, kuko ushaka kugira ngo aze mu buzima bwawe ase nkaho you know agize ikintu ashobora kuba yahindura muri wowe. So iyo wigaragaje muri ubu buryo wandika buri munsi umunsi wose, ni ibintu byangiza umubano wanyu. Gerageza umwandikire kuko hari ikintu gifatika ushobora kugira ngo umugezeho, sibyo? Ibi nabisobanura gute? Niba ukeneye ko umukobwa mu by'ukuri afata texte yawe serious, tangira umwandikire usa nkaho you know umubwira uti gahunda zimeze gute, turashaka kugira ngo tugere kuri iki ngiki, ese iki kintu twakikora gute, dushaka gusohokana kwa kabiri. Muri make ya texte yawe uyandike ifite ikintu mu by'ukuri ishaka kugira ngo igezeho, ntibibe bya bindi usa nkaho uri kumwereka you know wamwifunzeho uramwandikira umeze gute, utari kunsubiza, yagusubiza n'akantu na gatoya ukabona birakugoye cyane. Hari umuntu wanyandikiye aho ngaho witwa Olivier, ndumva ari Nyamasheke, ari kumbwira ati hari umukobwa mu by'ukuri ndi gukundana nawe muri iyi minsi, ariko mu by'ukuri biri kumvuna cyane uburyo arimo aranyigaragariza, afata umunsi wose atansubije ahubwo akansubiza nka saa tatu z'ijoro. Urumva yuko biramuvunye cyane muri we, ariko ntabwo yari yamenyana n'uyu mukobwa, murabyumva ko abuze ati nibwo tukimenyana nawe, sibyo? So ntumwigaragarize, ntumwandikire mu by'ukuri buri munsi umunsi wose, kuko ibi bintu byica attraction cyane. Ikintu hano cya gatanu, irinde gutinya kuvuga ikintu icyo ari cyo cyose utabona ko kitagenda muri uwo mubano wanyu. Nk'uru rugero narimaje kubaha mu kanya, niba ubona yuko umukobwa mu by'ukuri umwandikira ukabona yuko nta gusubiza mu by'ukuri, gerageza ufate umwanzuro muri ako kanya, sibyo? Abakobwa iyo babonye yuko mu by'ukuri uri serious, uhise ufata imyanzuro, niho hahandi bahera bakwirukankaho bakavuga ati wow, uyu muntu niba afite ingamba agenderaho zimeze gutya na gutya mu buzima, ntabwo ari wa wundi mu by'ukuri uhora ari mu maganya. Niba ubona yuko hari ikintu kitagenda mu by'ukuri, hita mbese umuha stop, umubwira uti ya ndabona ibi n'ibi ntabwo bigenda neza. Urugero hano wamubwira uti mu by'ukuri ndakwandikira ntunsubiza, ndaguhamagara ntabwo umpereza umwanya, ibi bishobora kuba byarambayeho mu bihe bishize mu by'ukuri, ariko kuri ubu ngubu ntabwo nshaka kugira ngo bibeho. Niba nakwishimiye, ndashaka kugira ngo unyigaragarize nanjye muri ubwo buryo, kuko mu by'ukuri sinshaka gushyiramo energy nyinshi. So wavuze icyo ushaka directement mu by'ukuri, umukobwa ahita amenya icyo ushaka muri uwo mubano wanyu. Muri makeya iga kugira opinion utanga muri uwo mubano, yumve yuko kuko
wamubonye wamukunze wumve yuko uraniganwa n'ijambo ntushaka kuvuga kuko nuvuga arivumbura arabivamo ahubwo byose ukabibika muri wowe ariko ntacyo bihindura ahubwo ibintu biza kuba bibi cyane akaba ari wowe bigarukira kuko utigeze mu byukuri uvuga ikiri ku mutima wawe muri makeya icyo bakora ni iki barakugerageza cyane muri iyo nzira yo kureba amarangamutima yawe ameze gute ese uri umuntu ushobora kwihagararaho ukavuga ikiri ku mutima wawe ese uri umuntu you know urabibona ukabibika cyangwa se ukabivugira aho ngaho so icyo ukora ni iki urahagarara mu byukuri ukamubwira uti A, B, C, D, ntago biri kugenda neza kabisa ntago byajyamo ntago byacamo mu gihe udahinduye ingamba y'uburyo urimo uramfata ikintu ahangaha cya gatandatu ni ikihe irinde guhita wifungura uvuga ubuzima bwawe bwose iri ni ikosa rikomeye cyane iyo wabonye umukobwa wakunze muri makeya aho wumva yuko ahari icyo utazi n'icyo utamubwiye so ntabwo ari byiza mu ntangiriro utari wamenya umuntu ntiwari wanamenya yuko mu by'ukuri yakwakiriye ukumva yuko kuba wamubwira ubuzima bwawe bwose cyangwa se kuba wamubwira buri kintu cyose aricyo kiratuma mu by'ukuri akugirira impuhwe cyangwa se ashaka kugira ngo mukundane so irinde kuba washeringa ibintu byinshi cyane mu gihe ukimenyana n'uwo mukobwa urya igitabo kitari cyasomwa cyose kiba giteye amatsiko menshi cyane umuntu uwo ari we wese wifuza gusoma icyo gitabo so muhereze page ya mbere ahandi umwihorere kugira ngo ubanze umumenye ndetse na wakumenye then uzasharinge ubuzima bwawe kuko ushaka kugira ngo mukomezanye ikintu cya karindwi ahangaha ni ikihe reba uburyo arimo arakwiyereka iki ni ikintu cyiza cyane wowe musore ugomba gufungura amaso ukareba iyo umukobwa akuje mu buzima cyangwa se niba wateye intambwe ya mbere ukatangiye kumuganiriza reba uburyo arimo arakwiyereka burya abakobwa akenshi uburyo akwiyereka mu by'ukuri ni nako ameze nta kintu baba bahishimiye sibyo niba urugero nkwandikira nkusubize guhamagara nkumpamagare nkugurira amayinite nibuke no kumpamagara cyangwa se ngo mvugishe niba mu by'ukuri ngusabye ko dusohokana ukica iyo gahunda niba urugero you know nguhaye buri kintu cyose numva yuko naguhereza kikagushimisha ukaba umuntu udashima uburyo azakwiyereka kose mu by'ukuri uzajye urufata uko nguko mu gihe ubona yuko umuntu atagufitiye umwanya nta mpamvu yo kumwirukanya inyuma hari abantu benshi muri makeya baba bifuza yuko babona iyo care ushobora kuba uri kumuhereza ni byiza yuko uhindura izi strategy mu by'ukuri kugira ngo uze kubona uwo muntu mu by'ukuri uzaha urukundo akarwakira nk'uko ubarumukanye umukobwa uwo ari we wese wifuza gukomezanya nawe nuko areba confidence wamwe waje umwereka igihe umusaba urukundo sibyo ese waba wamwigaragaje muri ubu buryo iyo urimo uramuganiriza ushobora kuba uri kureba hasi ushobora kuba mu by'ukuri udapaying attention uri iruhande rwe ushobora kuba mu by'ukuri uri distrait kuri telefone uri kuganiriza abandi bantu you know utwo tudetaye twose umukobwa afungura amaso akabyitegereza so mu gihe uri kumuganiriza rero making sure yuko uri aho ngaho uri kumuha attention 100% icyo kimwereka yuko mu by'ukuri muri kumwe nawe cyane eye contact iki ni ikintu ngenda ngarukaho kenshi gashoboka cyane irinde kuba uganiriza umukobwa utarimo uramwitegereza mu maso kuko iki ni ikintu mu by'ukuri cyerekana yuko usa nkaho ufite isoni cyangwa se ushobora kuba urimo uravuga ibintu mu by'ukuri utiyizeye so mu gihe uri kumuganiriza rero making sure yuko amaso yawe aza kuba ari kurebana naye ikindi mu by'ukuri menya uburyo wambara mu by'ukuri bituma umukobwa akubona barakwifuje cyane ibi ni ibintu kamere buri muntu wese mu by'ukuri aba ari gushaka kugira ngo arebe ku mukunzi we si ukuvuga yuko uzajya kwambara ibintu bya miliyari cyangwa se amafaranga menshi gerageza wambare umwenda uzi neza yuko waberewe nawe sibyo kuko burya utanga ikintu mu by'ukuri uzi neza yuko nawe kiri kukunyura so niba uzi yuko muri garderobe yawe harimo umwenda wambara ukumva yuko uraberewe
uteri pasi mu byukuri nuhagararaho wumva uti we ndambaye ndaberewe kandi mu byukuri yandi comfortable cyane muri uyu mubiri wanje you know hakina na kimwe cyansubiza nyuma sibyo irinde kuba wavuga ibintu biri negative ni kenshi uba urimo uraganiriza umukobwa mu byukuri ugasa nkaho uri kumuhereza story ukivuga nkaho you know ngira ikibazo mu byukuri ntago nkunda kuba nahamagara cyane cyangwa se ngo mvugisha abantu cyane you know ni biri muri kamere yanjye you know ikindi mu byukuri ex wanjye ibintu ntago byagenze neza you know ugasa nkaho uri kumuhereza diskuru cyangwa se uri kumuhereza story muri makia iri muri kote negative ibi byerekana yuko mu byukuri kamere yawe cyangwa se uburyo witwararika bishobora kuba byamu baho nawe mu gihe kiri kuza imbere so irinde kuba watanga stories ziri negative iyo uri kuganiriza uwo mukobwa ikindi hano cyanyuma mu byukuri niba wamukunze kandi wamwegereye umutima nama wawe ukagukubwira uti genda ariko ukumva uti wawe ndatera intambwe gute ndamwegera gute ndamuvugisha gute mbese muri wowe haguruka wihe iyo chance uvuga uti you know what ndagiye kandi nta kintu na kimwe gishobora kuba cyambuza kuba namuganiriza sibyo urugero wari wafata inzira ugiye muri interview y'akazi ukagenda utazi cyangwa witeguye ikintu ushobora kuba wabazwa cyangwa se position ugiye guhabwa ibibazo barakubaza mu byukuri ukaba utari tayari so it's the same iyo wegereye umukobwa rero nuguhaguruka uvuga uti technique zose nazimenye mu byukuri ibi bintu byose maje kwiga ahangaha hari cyo ndaza kubikoreshamo ugahagurukana niyo confidence ukavuga uti ndagiye nta kintu na kimwe kirambuza kuba ntamvugisha waba wishimiye iyi video y'uyu munsi niba uyishimiye wibuke kuyiha thumbs up ikindi wisharing n'inshuti zawe n'abavandimwe kandi niba hari ikindi kibazo waba ufite mu by'ukuri ukinsigira aho muri comment kugira ngo nacyo nze kuba nakibagezaho cyangwa se nagisobanura ubutaha niki ushobora kuba uri kubona muri ibi bintu byose maje kuvuga uraza gukoresha mu gihe wegereye umukobwa niki se kindi wumva yuko mu by'ukuri wakoreshaga mu busanzwe kandi ukabona ko kiri gukora nacyo ukidusigira aho ngaho muri comment kugira ngo kize gufasha n'abandi benshi bashobora kuza kureba iyi video naho utaha rero Imana ibarinde aho muri hose ciao ciao bye bye.